Joriji Baneti. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira ishinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yoo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuzega. Arashaka, arashaka, aho mugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge. Ashinga ku byatsi, abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Pu, dore ndajya gutyarisha iyi suka, cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze ku kuboko kw'ishati, irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjijiwe, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyo najya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo. Abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bobobobobo, wagipfu we, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaga waza kuyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira. Noneho ndahebye. Cyo nujya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumiga umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye. Hogi hogi hogi, igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, nibakureke, uri inka mu zindi. Nanjye ngo uri inka? Ashwi, nayo ntuyigejejeho. Nkuye y'amaso, sinzasubira kukwakura. Ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ibyaye ishyano iraryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda. Ntukababazwe n'uko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya. Uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufa. Nyina amaze kugenda, George asigara ku nkono ahutagira umuriro, acucagira amazi makeya muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba iruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurangu uratunguye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yashiriye hasi. Atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica!" Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha, kuko nuko akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza ku kiziba cya ya divayi." Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Vanetta yumvise, ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga, ayitera bigezo umujugujugu w'umuhoro, ayigeza akajosi, iracuranguka. Abonye ayishe, arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza: "Joriji, Joriji, uri he?" "Ndi hano, mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." "Wangisha ifu ute?" "Nayisutse ku kiziba cya divayi nari imaze kumena." "Wamenye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye heru heru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi rumwe n'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyogoza amacuti." Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. George Baneta amwoma mu nyuma bwari bumaze guhumana. Umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Sinjye wahera rero, hahera George Baneti. Iki ni igice cya mbere, ni igice cya mbere cy'umwandiko wa George Baneti. Ubwo nimba wakuryoheye, wambwira uti genda muri comment wandikemo, dushake n'igice cya kabiri tugishyireho. Iki ni igice cya mbere, dushyireho n'ikindi gice cya kabiri cya George Baneti, tuzahita tugishyiraho muri video itaha. Mugende muri comment rero niba mwishimiye uyu mwandiko, kugira ngo tuzashyireho n'ikindi gice. Ariko ntimwibagirwe gukanda subscribe, mukande share, ndetse muri comment nyine icyo kurandikamo cyo mwacyumvise, ariko n'ikindi mwumva twazababwiraho mwakitubwira muri comment, nta kibazo. Ngaho rero. Nimugire impagarike n'ubugingo. Iyi ni Maxwell TV, naho njyewe nitwa Peter Dusenge. Ciao ciao.